nimba umuprofesionali nzafasha abakobwa mu Rwanda nabo tube benshi cyo dusogera igihugu. Jean d'Arc has a very vital role within not just Rwanda but all of Africa. Intambara asanzwe mfite indaya nanamubyaye nyine mu bibazo bindemereye ariko umaze kubona ko byose bishoboka ku miryango ya mama bavutse ari abana icumi niwe wasigaye wenyine abandi bose bapfuye mu ntambara y'abana mama we n'abana papa we ubundi njyewe natwaraga igare bisanzwe rimwe nyine bita matabaro ntwara nko mu rwego kanuma nko kuvoma tuma interview yaratubwiye ati ndamutse mfite igare nk'iryo Adrien Niyonshuti afite najya ngera ngaha abandi batarahinguka. So for us to support the team, it's so much because they have earned that support. Igare nabazanishije uyu mudari ni igare perezida yatanze, perezida Paul Kagame, ndamushimira cyane. Jean d'Arc proves that there are Rwandan women that have exceptional talent. She's the one that will show all the young women here that they can make it on the international scene in cycling.